Карибу. Баганеза. Карибу. Секунди ванава меня муравали. Думкози виман. Работ много не нужен за нихан. Мухмури ну гомури муви ну викоме. Amakuba n'ibyago byo mukiranutsi ni byinshi ariko Uwiteka amukiza muri byose muri ibi byose bizarangira yewe urakoze ntabwo nari butindi ibyo nibyo byari binzanye hano mugende amahoro Ariko мама, reka nkubwire. Reba imyaka mfite, reba ubwanwa mfite. Urabona nyiri umwana wo kuyobora uko wiyobora. Papa bakubwira gutya wowe. Mama. N'umunsi wari mwe. Mama, reba urushyo mubisha. N'umunsi wari mwe, ntuzongere kumbwira. Mama, reka nkubwire. Mama, reka nkubwire. Niba uri n'umubyeyi wambyaye, ibi n'umujya n'umuntu ayisubiza kugaruka. Ntuzongere kumbwira. Uzahura wicuza, mama. Umuntu azagera iki kikubera. Hejuru y'urukundo umuntu akunda. Mama, ibi n'ukunkora niba uri umubyeyi bizakugaruka. Warusi yuko cya gikoga gira mata nyene warusi ko Jacques yaryamanaga nacyo muri kirya cyo eh ana kibazo ndi munza ndimo ndaza nari tubivugane eh sawa sawa ngaho za wihuta za wihuta sawa
Ubiryamye kubyagenze bite? Ko Jacques yaryamanaga nagira amata muri kirya cyo namaze kumenya ngo iki Jacques Jacques aryamana nagira amata muri iki cyumba yewe aratinyuka kuri iryo koso kwase fifi ubu bantu niba byumva baradufata gute turasebye pe ibyabaye byabaye turakora iki Ariko ryo gomba kugeyo noneho turatunye umwanya ko bazura mukobwa kuburyo atazongera gutinyuka kuvugisha jaka ibyo nibyo ndabyumva ariko bari wowe umutuma ari umwohereza nirwe ndabyikorera ari wowe umwohereza yo nta kibazo nigeze ngira gukomana none se urumva kuba bibo bitaba ari ikibazo ariko sikora ibyo abantu bajya bagira ngo yarishingiye rero
ahamagare Jacques amuzane vuba abubu rero mugira imbaduko genda umuhamagare amuzane vuba ko bimeze ihuta birukanga Bigenze bite ko atari njye rusanzwe ujyayo habaye iki eh urabizi ko ndijye rusanzwe ujya nyine ariko simfashe kuboneka niyo mpamvu nshaka koherezayo n'isto turumva bamenye koko ntago baye mako ntago banze aho gifite ikibazo no gukimenyesha cyerekana ko ndikohereza simaritsi basi nkazajya yo nkanyuma y'ibyumweru bibiri namaze kumaze kubimenyesha kugomba kurarayo biranunguye basirika nzagendejwe ndakubwire ko namaze kwamenyesha yuko ugomba kurara yugomba kugenda no munsi ushyira makabaraga witegura ntago wansanga hano sinjye nusko namaze kugira itegeko rya nkurike nshobora mbabara ubabwire ko wabuze ibyangombwa sibyo nuramuka mugira uri kubishaka cyane nyine nanjye nzaba nshaka uburyo nava hano sibyo ushobora mbabara ndakwinjiza ntuzagende gusa iyo ni inama nziza ariko mfite ikibazo baramutse bafashe ntangaye ku bwawe sinshobora kumubabaza uramwe ndamukurikiye ntabwo namubabaza pe ubundi se ndamuse ubundi byungira inama mbikoze bikanga bibenye na gute kandi reka sha umenye ko kandi urabizi ko famiye iwacu kabisa ikaze n'abantu bameze nabi sinzi ikindi kintu nagufashe Thank you.
Mama, who more mata amazing neza nta kibazo na kimwe afite. Ahubwo biramusubina shose ejo yaza. Ariko se. Urabona muta arimo kunyangiriza umwana. Mama, umurape. Shira umutima hamwe utuze rwose. Gira mata nta kibazo na kimwe azongera kugira. Yewe ni karibu umuntu. Ariko buriya ntabwo ari yo mama wa Jacques.